Amafaranga nigendere, ah. Wasanga hari ikintu zakabwera. Umugabo mubi ngarutwa n'akaradiyo. Uvuze ngo wiki, mamunya? Uvuze Ehe, ehe, urashaka iki? Nyine uvuze ngo Ushaka no kumva? Uvuze ngo Reka kurwana vi. Uvuze ngo Oya, reka nkubite. Oya ji, reka nkubite. Oya. Oya papa, menya ngaho nkubite, reka. Njye nagusekura. Nyine reka tubyemere ko wenda afite icyabimuteye, wenda ari trauma yuko nta babyeyi, yakuriye mu buzima bugoye. Ariko se imfubyi ubundi ko ariyo yimenya? Fasha kiriya kigabo gipfe, mva uriya musore apfe, mva ari amafaranga ndayarya. Umva bro, nongere musubiriremo se. Umva mubwire, inzoga ni papa ikaba mama, ifege nayo byose kimwe. Mamunya, enda hano. Bakose ubundi njye mba navugiye, wowe uri he? Ariko papa munya, koko urareba koko? Ndareba se, ndareba iki? Njye mba naguhamagare ntabwo uba wumva. Ubu kuba waranye nako buramutse koko, ariko wa mugabo we wabaye gute? Ese ubu niki ntagukorera, wa mugabo we? Ukora iki se ahubwo hano? Ariko wa mugabo, niki Ukora iki niki nyine? ntagukorera koko? Ukora iki wowe? Urabona ukuntu byose uncira, nta n'isoni ufite. Genda uzane ikintu cyo guhanagura inkweto zanjye. Ahubwo se umva nkubwire, n'ubundi numvaga nyine nshaka kukubwira. Genda ubanze uzane icyo guhanaguza inkweto. Eh. Mva imbere, ntukananyumve nabi. Ubona ndi mu mikino nawe. None mwakire aha. Ubu si Ko menyereye icyo se. cyo mutumye. Ibimenyere. Ubu icyo wowe wagihanaguza inkweto. Ariko icyo nacyo cyabikora, mugabo wanjye. Fatwa vuba, fatwa vuba nyine, fatwa. None se papa munya, nyine nari nkurebye mu cyumba, nyine ndakubona ntabwo ndi kukureba, nyine numvaga hari icyo nashaka kukubwira. Wambazaga iki se mu cyumba? Kukivuga neza. Ariko ndavuga neza ngo Wa iki? mugabo, umwaka uzajya utangira uvuga nabi, urangira usoza uvuga nabi, wa mugabo we koko. Urenda nkuvugishe Ese uba iki? ushaka iki, wa mugabo we? Ebana, sawa meme, ndakubona uraryoshye. Ndaryoshye. Ebana, Wakira. Uraryoshye, reba ku mabuno ehere. Wambonye sindimo twakira none se? Urabona rwose, ni fresh. Wihahira karibu se mana. Ebana, se si ubizi mani, umuhungu wa street ko ari urucabana. Ebana, Sha none se? Sha ni fresh, noneho uyu munsi ubwo Mba nagutayemo wakinuwe. Ndabibona meme. Ubizi se? Kuva uyu munsi narahurije street byanze. Gute se wabona? Ubwo nyine uyu munsi urabonamo ku muzigo mwana. Sobizi se mani, ureka ibyo mikino mani, njyewe nta kintu ufite, ntacyo twapanga bro. Mani, ese si uzi ko job yanjye ari ukwezi? Ntabwo Ni ukwezi. wangiraho hejuru gusa bro, ntabwo wanongorera umuntu. Wangaragaraho ndi njyewe ukwezi kwarangira. Reka, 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 reka. Niki ntagukorera? Hanyuma wowe uranshakaho iki? Aha, dore icyo nashaka Utantera kukubwira. umwaka muri iki gitondo. Dore icyo nashaka kukubwira. Eh. Nyine numvaga nifuza ko wampa basi 1000 nkawe umuhinzi uri kumfasha guhinga ari ahantu, dore neza hampezeho neza neza. Nguhe igiki? Ukampa 1000 basi nkawe umuhinzi. Ariko nyine ibyo kurya ntabyo, byarangiye rwose, kandi nawe wabonye nijoro ukuntu nabigenje, kwari ugupfundikanya rwose. Ariko mamunya, reka nkubaze. Ariko papa. Ubwenge bwawe buracuramye cyangwa ubu bwicaye ubu nkuburiye aho twari turyamye napagasaga? Ariko papa munya, ntabwo Ndakubaza, napagasaga? Papa munya, ntujya ku kazi buri gitondo? Buri gitondo ntujya ku kazi? Ejo bundi niwe wahembwe, wa mugabo we, kuko ugira ngo Mpembwa yawe. Ese ntabwo ufite urugo? Urugo ni urwawe. Ariko papa munya, Naguhaye n'iki mba isambu. ntakoze? N'iki mba ntakoze koko? Ibyo ukora byose ni ibyawe. Umva bro, nongere musubiriremo se. Umva mubwire, inzoga ni papa ikaba mama, ifege nayo byose kimwe. No love, nta biceri, kandi kugira ngo njyewe mva ngomba kuba nikoze. Twebwe kakamubwire njye. Wapi bro. Oya, Nakubwiye ngo nta biceri, no love, ndi miss no love. Ariko ntabwo wabinkora. Mbese nzatungwa nyine, urabizi ko ariko kazi kanjye. Ibindi biraza nyuma. Oya mani bro, Oya, haguruka. ngaho kamubwire. Haguruka mani. Oya, kamubwire. Karame. Ase ubundi uri mu iki? Ariko nawe ni Umva ibyawe. nkubwire, iyi ni isambu naguhaye. Wavuye iwanyu uzanye amasambu angahe? Reka nanjye nkubaze, ibyo nkora si wowe ubijyana? Werekana no nkubaho. Mbijyana he? Nta soni ufite, ntabwo uba bigenda buryo ushyira amahabara yawe. Mbijyana he, mugore? Ere we, buruzi ko ntabibona rero, buriya ndabona n'ayo mahabara yawe ndayabona. Aha, maze no kubirambirwa, nta n'isoni. Uvuze ngo? Maze kubirambirwa. Uvuze ngo? Nta soni. Mpereza inkweto yanjye. Njyewe nkubaze, njyewe Uvuze ngo? nkubaze. Uvuze Nkubaze ibyo ugomba. Uvuze ngo iki, mamunya? Uvuze ngo? Ehe. Uvuze ngo? Ehe, urashaka iki? Nyine uvuze ngo? Ushaka no kunkubaza? Uvuze ngo? Reka kurwana vi. Uvuze ngo? Oya, reka nkubite. Oya ji, reka nkubite. Oya papa, menya ngaho nkubite. Reka. Njye nagusekura, mamunya. Zirikirayo, zirikirayo. Nawe wigere ku ruhande, nawe uri nka nyoko, nawe uri nka nyoko. Oya. Reka nkubite. Nkubwire. Ngaho nkubita, papa munya. Nagusekura. Ngaho nkubita. Ubundi mwapfuye iki imbere? Oya, niba ari icyo Toka, nawe uri nka nyoko, mva imbere. Niba ari ikigoye kumpera. Ndavuze ngo mva imbere. Ako vi Wambisiga. ntabwo wakarwara. Genda vuba, urantegeka mu rugo rwawe. Papa munya, reka nkubaze. Urambaza iki? Urutoki ntabwo ari genda ukorera, ntabwo ari genderwa nikanasura mpinga mu gitondo na nimugoroba. Urutoki warusha urwikoreye. Mu gitondo na nimugoroba ntabwo ari mpinga. Imyaka iyo yeze ntabwo uyijyana. Ubu koko nakabaye ngusaba 1000? Eh? Ubu ari 1000, umuntu w'umugabo ungana nawe uba ari 1000. Nta soni koko, papa munya. None nimvuga ngo urankubita, uretse nze nkwereke. Umva Ariko nkubwire, ubundi umva reka nkubwire, nkwereke, papa umva munya, nkubwire, reka mamunya, nagusekura kandi bigapfa ubusa. Papa munya. Urabyumva? Wazanye Papa iki? munya. Wazanye iki hano? Eh, Eh. ujya no kunkubita. Ni amazina. Ujya no kunkubita. Ayiwe. Mva imbere vuba. Umva nkire. Umva nkubwire, umva Mereza, nkubwire. mereza telefone aho ngaho. Ndakubwiye ngo mva imbere. Mereza, njya guhamagara RIB. Ako uraha. Reka mpamagare RIB. Oya, umva nkubwire. Dore igihe Mama nahereye. Munyana, buretse Dore gatoya. igihe nahereye. Buretse gatoya. Dore igihe nahereye. Buretse gatoya. Dore igihe nahereye. RIB Reka yihoreye. mpamagare RIB. Ndi kubura makeup zanjye ziri ahangaha, nose uri kunywa unisiga akumira. Waretse kunywa ibiyobyabwenge, waretse kunywa ayo matabi, uranduye bikize. Ubu nawe ngo uri umuntu rero, va mu nzira nicarire. Ushi. Yego ye. Wa ashi. Reka reka kiramo. Meri, reka nkubwire, jya wihangana, urandura. Urangana iki? Ubu ni ibiki? Umukobwa muzima unywa itabi? Munya, warangije kwitegura? Ngaho ngwino ngutume uko mbwira mukecuru. Umva ye, ngwino umbwire mukecuru uti aranyohereje ngo nze nkurebe. Mubwire uti nta dufaranga afite, ariko muri ino minsi muzavugana azakoherereza. Umubwire uti muri kino cyumweru gitaha azaza kukureba ari kumwe n'umusaza. Muzanyitegure. Ubwire mukecuru kandi uti ibyo bibazo by'urugo rwe uti byakomeje kuba bibi, nawe kandi urabizi, si ubizi? Uzi ukuntu papa wawe atugenza? Ubwire mukecuru ko merewe nabi, n'ubundi mfite ibibazo bitanyoroheye, ariko nzaza kumureba nta kibazo. Ngaho rero genda. Nose mama, nta n'ikintu ndi burye mu muhanda? Umwana uraho ugenda isoko cyagucitse utamwatse iyo mpamvu iso, kandi yarabizi ko uri bujyeyo, kuko mu cyumweru gitaha dufite Nawe gahunda yo urabizi kujyayo. ko papa tumutinya, gusa urumva nawe. Oya, ntacyo, ngaho genda, genda, ndagushyirira 1000 kuri telefone. Nta kibazo mama, urabikora. Unsuhurize mukecuru. Yego, ndamusuhuza. Umubwire udukomere cyane. Yego. Ngaho genda kandi nturangare. Yego. Umva nkubwire n'ikindi, ugende nugera Nyabugogo ubundi urahibuka. Ese Meri, kuki unywa itabi? Wabaye ute? Wakihanganye, bitch. Umva nkubwire, ntabwo ndi bitch. Itabi ni papa bikora. Nyine hey, stop, wirinywesha nanjye rero. Akiranywa. Ujyane urandorera. Hey, wa bitch, wari wa, reka nkubwire Meri. Twabonana. Jyana iryo tabi ryawe hirya. Bitch, menye ndi twese twabonana. Waba bitch ukanywa itabi, umuntu muzima anywa itabi? Yesu, ako se Meri, ujya no kunywika, wabaye ute? Se Oya. Mama, Ntabwo njye umuntu w'itabi wakuzura. Baby, njye ndabona rero ibintu mubonye ari ibisazi, kamve mu mwijima. Inzu yanjye mwayinuki, genda ushi inzira yakuzanye. Uranyumvira? Meri, unywa itabi kuva ryari? Unywa itabi? Ntabwo bibuka, ariko ndibubaze mama nigera muri gare. Umva rero nkubwire, nugera Nyabugogo utege imodoka ijya i Nyanza. Niba kugeza aha hantu twajyaga duhagarara, umumotari wese uri bubone umubwire ko mukecuru arahamenya. Reka n'ubundi reka ndi mukuru mama, ndabaza bara. Kandi ntukarangare wa mwana we, dore umaze kuba inkumi. Ejo utazanzana imbwa yiruka. Mba ngutumye kwa nyokuru, nta handi hantu mba ngutumye. Ejo utazankoraho n'ibibazo nifitiye muri uru rugo mama we. Sawa rero, ngaho genda kandi nturangare, ngaho ugenda amahoro. Hakuze ko kubana n'umuntu ari ikindi kindi. Kuva ryari unywa itabi? Ngo stop. Ngo stop, noneho ubu wana Ahubwo merezaho n'inkweyo. Nguhe iki? Itabi? Wafashe iki cyose se ugasukayo ko aricyo cyakunoze? Jyana Aho nayimene. bici dusangiye akazi. Aya, ntabwo waba wanyweye itabi ngo nsangire nawe inzoga. Nywa inzoga, ndi indaya, ariko ntabwo nigera ku rwego rwo kunywa itabi. Uri kwiyangiza ibiha, itabi Cyane. rirangiza. Nangiritse kera Itabi bro. ni ribi. Nangiritse kera. Kuba warangiritse Ikindi kera, nsigaje se uri mu biki? Uba uri mu biki? Amata abiri. Ariko iyo mitego Niwowe uyanyweye. uba ufite ni uko ufite mama wawe, ukagira papa wa mani. Ntabwo kuba mfite daddy na mommy ntabwo aribyo binzanira umuteto. Uretse kunywa itabi nibyo bizagura. Vana iyo miteto, bro. Ariko si uyu mugabo ko ataraza ngo tujye guhinga, arabona hatakeye? Ubu se arabona ari igihe ki? Ego mana, aha urushye ntaruhuka, abona mpinze wumwe da. Ntabwo ngire nkwereke. Wenda aransangayo. Dore da. Ariko zo nubwo uje guhinga cyangwa witahiye ubukwe, ndabona karuvati, ndabona amarinete n'inkweto, ariko narumiwe ko. Ntuzi kunseka. Uzi ko numiwe? Cyangwa wikanze dutashye ubukwe? Ah, icyo mpereza. We, reba isaha aho zigeze, reba isaha aho zigeze. Zo ndagukata ni ukuri kw'Imana. Izina ry'Imana. Zo, ndagukata pe. Amasaha ari kugenda azana nyine. Zo, ndagukata no Ntacyo kutimana. nzana nyine, tugenda. Akira. Ah, uragankata sena. Ah. Aha reka tugende, mama we. Umva rero Melissa, mwiyame. Ikintu cya mbere, sinsinzira. Urara usakuza kuri telefone, ukarara ukaza iyo utashye karuza wasinze, uwabuze, uri kuruka, uri kumuka. Mwiyame pe, mwiyame. Bari abagabo bawe murara muhinga kuri telefone. Ese nta n'umwanya wo kuryama uba ukeneye? Stop. Stop iki se? Uravuga wowe, bari abagabo uzi ukandazaho, murara mungiraho hejuru ibiki n'ibi. Cyakoze reka mubwize ukuri, umunsi azagaruka nanjye muzaba. Ese eke. Yego. None uriya nzazano ni iki? Ni iki? Uriya ni umujama Mbese, wanjye. buriya si Umujama yabonye wanjye. nayo kukwishyura. Nose yaziyaha ubusa. Basi wagiye wiyubaha rya rimwe ukagira akantu. Umutaka w'Uwiteka uragutwikiriye nk'imvura y'amanywa. Ake, umva, wisakuriza, wisakuriza, umva igihe wahereye. Gusa noneho njye abantu bari kujya muransetsaga rero. Winsakuriza Gusa no rwose. kujya turaririmbaga bigiye kujya Zo, biba wisakuriza, ikibazo. reba igihe wahereye. Mba nifitiye ibibazo, mba nshaka igihe cyo gutekereza no ku byanjye hano, igihe wahereye. Hai, Tugire da. Yiboreye, reka sinakubwira ubundi igihe wahereye. Ariko gano madegede murakagurishagara? Ntabwo ngurisha amadegede yanjye. Eh. Uretse amadegede se, urabona n'ibitoki biteze, urabona hari Oya, ndabonaga ahubwo. Ariko sha- Niwo kumemba wagira bireka ukajya unyiheraga icyo kwirira, n'ubundi nkishyiraga umugore wanjye. Ariko icyo nzajya ntema nzajya ndarijyana. Iriya mbese urabona ari umuntu? Burasa urafite amafaranga, umuntu utazi no kwambara ijaketi ngo afunge. Umva mubwire. Uba waregaje rega bici. Ceceka. Bici ni Mubwire. wowe. Umva mubwire, wumve iki kintu neza witonze. Igiki numva? Inzoga ni papa, Yego. itabi ni mama, byose birafatanyije. Ariko zo urancekeje. Si waje gukorera amafaranga, waje no gukorera amadegede? Oya, none se ko byose Ese umuntu w'umugabo asaba amadegede? Uzagaruke uje gukora amadegede, nayo nzayaguha, ndayafite. Nta kibazo, ntacyo. Buriya ibintu byose se ko aba ari ukumvikana? Ntayo. Ego ko. Ibintu byose biba ari ukumvikana. Mbese ugiye no kurya imisigati zo? Buriya abantu kera ukumva ngo abantu barakomeraga ba Aya kera. masaka sawa yanjye urimo wangiza. Umvaga ari umugabo wawe yahinze. Ariko reka nkubwire zo, ubu se nakubwiraga ngo umugabo wanjye ngo araryamye, musize hariya mu buriri, nako aragaramye. Ubu araje abyuka uwo abandi yigendere. Ibi byose ureba. Ibi bitoki, imyumbati, ibijumba, ubu ni njye biba biri ku mutwe, ni njye bivuna, ni njyewe nikarakansa, ariko narangiza simenye irengero ryabyo. Ngwiki? Abishyira amahabara yiwe. Amaki? Amahabara yiwe. Njye niko mbitekereza. Agwa mahabara. Ndakwiyamye n'undi munsi ahubwo ntukamvogere njyewe. Ntabwo byo kukuvogera, jya wiyubaha. Yewe. Ese ntawe wiriwe? Se ko numva mwateruye inzu, byagenze bite? Sisi. Abantu b'inkumira. Bimeze bite? Niko mwana wa mama, nuko wabaye koko? Uri gushwana nabo mubana? Ese ubundi wabuze iki mu rugo, bite nawe? Ashije umusore kunsoza, ibi ni insohozo mu w'inkumi. Sisi, karibu. Ese mwana wa mama, nawe usigaye nk'ibi bintu? Ntabwo nk'ibi bintu. Ubu se mubanye mudasangiye? Arabinywa, ariko njye ntabwo mbinywa. Ntabwo binywa? Nsanzwe ubinywa ntabwo wankira. Ntabwo nywa itabi pe. Karibu aho bwicara. Ni karibu. Ese ubundi ubu iyi nzu yanyu inuka gute? Oya, naco na. Tugende dutahe, dore harakeye. Nka tugenda bakugahombe, nanjye bakubitira icupa. Ngwino tugende, ngwino tugende. Ariko se wa muntu we, ubundi wagira ngo biba byoroshye? Kurahiye pe. Yarashize nawe, ndarahiye ukoze kutagiva mu nzu, wagiye niba turi no gutaha ugataha, uri kugenda gake ununagiraga. Abantu b'inkumi baba mu nzu ni uko, ariko abandi bisuka parufe usanga inzu zabo zihumura, none mwebwe urumva wajya n'ikimoteri kweli. Ndabona agashenge kanjye kashize. Munyumvire. Basi wakibashye ukajya kuyinywera hanze, akomera wabaye udoshi, jya kuyinywera hanze cyangwa ujye no kugura Hari ibindi. ibyo uba wambaye. Nyine jya hanze umpe umwanya nganire na sisi wanjye wabaye. Kandi ni ukubera kutamenyeraga kugira umunsi. Oya, komera cyane mpamvu, ujya komera. Mbese dore dore, uri mubi. Eh? Uri mubi. Eh. Nta soni, wowe ushaka kunyangiriza. Oya, ariko iriya kirakomera. Uzi ko izi voka arizo nkuraho agasabune Ah. n'abana banjye bakabona ikaramu? Ariko iby'abakire byose mpamvu. Ushaka murangiza. Mpamvu ufite umururumba. Washyireka bigo, ariko rekera. Ni kano kamwe. Ariko have, ubundi wagiye wumva. Ah, tugende, tugende da. Jessica rero, mwana wa mama, mva nkubwire. Sha, ubu buzima ntabwo bworoshye pe. Urabona ibi bintu muba murimo ntabwo ari byo. Ngaho rero reka nkwereke, bino bintu bivemo. Ngaho reba, nsanze murwana n'uriya muvandimwe wawe, ubu azagutera icyuma wabigenza ute? Ninde twabaza amakuru yawe? Erega Ubundi waje uriya tugataha mu mwana, rugo. Nyine mva mubwire, uriya mwana buribona kuriya ni ababyeyi afite, habe murumuna we, habe ni nyakama. Ariko wenda birumvikana. Mwayibaze. Nyine umva. Nifata nkamusiga, ubu se wazabaho ate? Nyine reka tubyemere ko wenda afite icyabimuteye, wenda ari trauma yuko nta babyeyi, yakuriye mu buzima bugoye, ariko se imfubyi ubundi ko ariyo yimenya, none ukaba abona yariyangiriza ubuzima buriya kuko buriya nibyo wajya unamuganiriza ko mubana, wenda ari we yakumva, wenda uzi imvugo avugamo da ukabasha kumwumva, azamuganiriza ukavuga ati: "Imfubyi irimenya, gira uko ubigenza ureke ibi bintu." Usanze Ariko se ngaho reka nguhere, reba ibi kuri dance nsanze hariya. Ese ubwo nta nubwo mwiha agaciro koko nk'abakobwa b'i Rwanda? Reka nkwereke. Abagabo Oya, n'ubundi nari mvuye mu mujyi, mvuga nti reka mpanyure hano usuhuze, ntakira haguruka mperekeze, sinaguma aha ngaha mutazanyitera n'ibyuma, ntabwo Oya, nzagaruka ntabwo. njyewe. Oya, Nzaza. uzagaruke Umva udusure. nkubwire. Uzagaruke udusure. Icyumweru kirashira utampamagaye. Nzaguhamagara. Nzaguteza mama. Nzaguhamagara. Ariko zo uransekeje, uzi ko nawe uguye? Ese buriya ziriya avoka? Ah, mugenda mururumba w'abakire se, ubu ntaho naringize ngo. Ariko zo buriya Ese ziriya avoka wari buzigire gute? Karibu nyine y'imbere. Karibu se shahu. Hano hanyu ariko harakeye. Hano Harakeye, hacu. harakeye kabisa. Urakoze kutubwira ko hakeye. Ni ibiki se kandi none? Ni wa musisi wari uri kubikarisha. Meze neza. Meze neza, wese umeze ute? Njyewe meze bo, nta kibazo. Biragenda. Ni gake gake shashiri. Kubera icyo ari gake? Iwanjye barumva umuriro uraka. Ubwo ni ya sereri yawe. Iwanjye umuriro uraka, mbega do. Kuri iyi nshuro Uragumana. se byagenze bite? Ako ntabwo nabikubwiye. Madamu angeze ahaga. Ase ubundi reka nkubaza, ubundi uriya mugore wawe byibura. Mujya mwifata buri gihe, umufata n'ukuboko mukagenda mugasohoka umuryango. Uriya muntu ntiyoga, sindamubona yahinduye areshya atya. Ko zitanakomeye. Uretse umuntu yarikomeye, ariko wowe tugire. We, ariko zo mbetse mbanze nkubwire, zo ntukumve nkubwira nabi ugira ngo ni urundi rwango. Ubu nararushye, nararushye rwose pe. Uwo muruho wanjye ntabwo uwubona. None se ko abantu bose nyine tuberaho kuruha? Zo reka rero nkubwire, uriya mugabo ntumubona yirirwa yijentura, yikaraga umuhanda, yigira gute, yigira gute, nta kigenda. Kigenda. Nta kintu amfasha. Reka umfata Wowe neza. ndakubwira ni uriya mugore wawe. Reka umfata neza. Uze tubane. Mfata neza nyine. Warananiye. Mfata neza. Oya, banza uzabanza umuhe divorce, utaramuha divorce ngo uze tubane. Ninde se? Uriya mugore wawe ubundi wabuze iki kandi mufite amafaranga? Ntabwo byakunda pe. Ibiki bidakunda? Ase namuha divorce gute? Uriya mugore wibuke neza ko tubyaranye aka. Nimushake mube mufitanye abana 10. Umva de, ni ukugira ngo iki, ni ukuguha ikaramu. Jesse, Kugira ngo iyo nama wayigira? Musaba burya iki? Divorce ntabwo yakunda. Mfite abana, mfite ibintu pe, ariko ntabwo Abana divorce yakunda. umva, murasinya, abana baba b'umugore. Ikizimana ukwemera ko uzabafasha, ibindi byo ni ubusa, ni ubusa. Divorce, divorce, ahubwo uri mu biki? Twamubonye n'akabondo hano. Aka ni akandi se? Ni wa mukobwa bakoresha. Ukaba utanayiriye, nkunda bombo cyane. Ngaho bwana bebe. None. Umva nkubwire, cyangwa se akandi kantu twakoresha, tumusarishe. Ugire ute? Tumusarishe. Umugore wanjye umusarije? Mwumva ari ibintu birenze. Azajye kumvuna amuvuza. Aha, ahubwo ako kantu nyunga igitekerezo kugira ngo atazakuvuna umufuza, reka tumwice. Aramvunisha, ntamfasha urugo. Zo, ubona nahinga njyenyine. Nanjye tuba turi kumwe, ntaho usumaga amafaranga ahubwo. Sha, mpinga njyenyine. Ubu se ureba na mu gitondo twabise duserera nabi. Sha, ubona cya gihumbi nari bunagwemo, ushobora no gusanga nacyo yagitwara. Ariko nta n'ikibazo wamandaga. Ariko uriya ni umugabo mubona. Wamaga n'amadegede, ibitoki murabigiraga. Ahubwo ratazumva nkubwire, njye ntitaye no kuri uriya mugabo. Iteka ryose umubyeyi apfira abana. Tubyaranye inshuro izi 3. 3, ariko nta n'umwana uzi ikayi ye, nta n'umwana uzi na bodaboda. Uriya mugabo yaranyobeye. Ubu ndi hano mu rugo kubera abana banjye. Babaye badahari, Sha, zo ndakurahiye n'izina ry'Imana mba narigendeye. My goodness. Sibyo? Nice mama w'abana. Abo bana urumva nyine, abana ni iki? Jessica, ndagukunda pe, uranamfasha kuko unkorera ibyo atankorera. Banza wumve kano kantu ugiye kubwira. Unkorera ibyo atankorera, uri na mwiza, uramurenze. Ariko igitekerezo cyo kuvuga ngo nimfate umugore ngo nimusarishe, ejo arushye abana banjye bantere hejuru ibi bibazo, ngaruke noneho ngo nimwice, nishyiraho amaraso y'umugore twabyaranye. Ntabwo ari wowe uzabikora. Wowe koresha iturufu ya yego, urebe ngo urahita mwikorera akazi. Kumwica se ni iminota ingahe? Nta minota irimo kumwica, nta n'umuntu uzabimenya ko ari wamwishe. Gusa ni abantu urumva bishwe n'indwara, batwaye mu nda bagapfa, cyangwa umuntu arwaye. None se araba yishwe n'indwara? None se ubundi reka muze. Muri sosiyete biri. Urenda ngo twaba ari mwice indwara. nyine bigende bite? Tubane. Ndetse ubundi hari ukubana kurenze uku? Ndaza ukama nkarongora, ukishima nawe nkishima. Hari ikindi ukeneye? None uragira ngo ngume muri ubu buzima, ngomeze nitwe inshoreke yawe, nkomeze nitwe ihabara ryawe, nkomeze nitwe indaya yawe? Nta nubwo nanjye wakumva ko nkeneye kwitwa umugore wawe. Uyu uri umugore wanjye. Ya, ndi indaya yawe, c'est vrai. Tuvuge imbwa noneho n'izi bombo, tuvuge imbwa mu mazina yayo. Njyewe ndi indaya Si yawe. imbwa si ubwo? Ha. Ndavuze ngo tuvuge imbwa mu mazina yayo. Ubu ndi indaya yawe, ndi inshoreke yawe, ndi ihabara ryawe. Nsarishe umugore, mwice, tubane, eh? Nitwe umugore wawe, niko gaciro. Kandi reka nkubwire, ntumbone gutya. Njyewe rwose nimba umugore wawe nzahinduka ngo nkwake izo nzaguha, noneho zirakuba, nzakuba. Ako Jessica, ibintu uri kunsezeranya wabikora? Promesse. Imva, si ukukwitaho ushaka, nushaka ujya uza umubwire ngo umuheke mu mugongo. Ngaho rero mbwira, biranyura mu zihe nzira kugira ngo uriya mugore noneho ntandukane nawe byemewe?